kata ibihango bitari byo, kata imigozi itari yo mwami w'abami. Twigisha uko turera abana tubakurerera, twigisha uko tuba abagore ariko turi abagore bakubashye, twigisha uko tuba abagabo turi abagabo bakubashye, twigisha uko tuba abana mwami tukubahira mu babyeyi bacu, twigisha uko tuba ababyeyi mwami twibuka ko ari wowe nyaguhora ku ngoma. Twigisha ubuzima bwo kutabaho ku bwacu, kuko nicyo wadutirije iyi minsi yo kubaho. Waruduhaye agakiza twari bupfe tukajya mu ijuru, ariko wadutije indi minsi yo kubaho nyaguhora ku ngoma ngo kugira ngo tube intumwa mu cyimbo cyawe. Waratinyutse uratwizera uduhindura ngo intumwa mu cyimbo cyawe. Twigishe kubaho nk'uko ari wowe wakabaye uriho. Maramo ibintu byose bigukoze isoni muri njyewe, wareba uko nguhagarariye ugasanga bigukojeje isoni, bimaremo mukunzi mwiza. Maramo uko nguhagararira mu rugo rwanjye, maramo uko nguhagararira ndi umugore ku mugabo wanjye, maramo uko nguhagararira ku bavandimwe banjye kutariko, maramo uko nguhagararira mu murimo mpaye kutariko. Maramo ibyo byose wasanga bigukojeje isoni. Waratubwiye ngo uko data yagutumye ngo niko natwe dutumye. Urongera uratubwira ngo ubwiza yaguhaye ngo natwe nibwo duhaye. Ayi mwami wanjye we, tugezeyo dukuze, dukure mu kugwingira, dukure mu guhera hasi mwami w'abami. Ndagusaba umutima umeze nk'uwawe, ndagusaba umutima ubasha gukunda nkawe. Nyigisha uko ukunda, nyigisha uko wakunze n'abakwica, nyigisha uko umanitse ku musaraba wabasabiye umugisha ukavuga ngo data ubabare ntibazi ibyo bakora kandi babizi, kandi ari abagabo bakuru bafite n'ibyanditswe.